twitwikiriye nuko mubibona iratwikiriye hose stade yacu ni stade iri olympique ntabwo ari ikibuga gusa ahubwo izengurutswe n'amazu ageretse kugira kane azakoreshwa ku buryo butandukanye haba ku maofisi haba ku maresitora se n'ibindi bitandukanye nk'uko mubibona izo ni parikingi zo hanze ariko iyi stade iteganya amaparikingi ya underground cyangwa yo muri cave mu rwego rwo kwekonomiza ubutaka stade yacu kandi ikikijwe n'ibindi bibuga bitandukanye byo gukoreraho imyitozo nk'uko turabibona mu kanya nk'uko ari stade olympique ni stade rizaba ifite na swimming pool cyangwa amapisine imbere iyi ni sitade izaba rwose ari icyitegererezo mu gace east africa urabibona nk'ibyo bya bibuga by'imyitozo imyitozo hanze tukagira ahateganyijwe ibibuga bya basket ibibuga bya tennis n'ibibuga bya volleyball mu by'ukuri rero aya ni nk'amashusho cyangwa igishusho rusange cy'uko sitade izaba ihagaze murayibona eri iriya eri iravuga rero siporo aya ni amashusho cyangwa video cyangwa amafoto gusa mu minsi iza muraba muyibona yose kuri webusayiti amadetayi yose muraba muyabona ngiyo gikundiro stadium kuko izaba yitwa ni stade isakaye nk'uko mubibona mu bururu n'umweru aho ni imbere muri stade reka twinjiremo turore ngicyo ikibuga cyo gukiniraho iyi ni sitade izaba ifite nivo ebyiri murahabona imyanya yo kwicaramo nivo ya mbere na nivo ya kabiri iyo ni imyanya yo kwicaramo mu ibara ry'ubururu n'umweru ngicyo igisenge cya hari amapisine ayo ni amapisine rwose azaba ari muri sitade yacu nk'uko twabonye ko hari sitade kuri olympique sitade zaba ifite amantere menshi atandukanye aho vivayipi zajya zinyura vivayipi zajya zinyura n'abasigaye bose izo ni antere z'abazajya guparika muri underground parkings mu parikingi yo munsi y'ubutaka